Hanyuma umumotari aguhetse kuri moto akuvana he? Mvana mu kabari. Nta kabari gahari se? Amajwi dufite n'amakuru dufite yuko waruje kwishyuza amafaranga. Nishyuza se? Nawe nishyushe. Hari umuntu hari wa yamaye akaba afungiye kuri police station aho akurikiranyweho icyaha cy'ubwambuzi bushukana n'ububeshyi. Uyu watawe muri yombi yitwa Mukundene Claudine wo mu karere ka Ruhango agaragara mu nkuru TV na Red One bimaze amezi arindwi bikurikirana mu murenge wa Ruhango w'aka karere y'ikibazo gishobora gutuma bamwe mu baturage bagira imitekerezo yo gutanga ruswa aho hagaragara bamwe mu banyuzwa muri kasho za polisi n'abajyanwa muri Transit Center abo bafitanye isano n'inshuti bakagerwaho n'abavuga ko bafite ububasha bwo kubahuza n'uwabafungurira umuntu mu gihe haba hatanzwe amafaranga ndetse bamwe barekurwa akazi uvuga ibikekwa ko ari ibinyoma katumwe na DPC na komanda ikiguzi cy'amafaranga yitajya mu isanduku ya leta cy'uko hafunguwe umuntu ni ibintu bamwe mu baturage baganira bagerageza kugira ibanga yaraje arambwira ati ngende mo ndabyirukamo urumva uko bari babiri uwe naro yizerambwira ati ngiye wati bariho barancijana yo kuba nabafunguza mu mezi arindwi TV na Red One bishaka ukuri kuri ibi bivugwa tariki 24 Ukuboza nibwo byasanzwe witwa Mukundene Claudine ari kwishyuza amafaranga navuye ngo yakwishyura atakwishyura ntawe arajya mu mifuka wanjye nta nicyo bindeba nubwo we yahemukiye n'ireta aha ibi bitangazamakuru byamufatiye amajwi n'amashusho mu mudugudu wa Karehe mu kagari ka Bunyogombe mu masaha ashyira saa moya z'umugoroba ari kuganira na nyuma yo kuganira na Nshimye Umukiza Emmanuel ku kibazo cy'uwitwa Rwasamirira Aloyzi wari uvuye muri Transit Center umunsi ucuruzanya inka n'uyu Emmanuel ndamuhendahenze ndamubazanira Aloyzi umuntu uko avuga yuko yabakoreye umuti mwazanye mwaje tukicarana tukaganira ati uko nagiye urakuzi ati genda urebe regisi ngo 50,000 ni menshi iruhande rwaba hari umukecuru uri kwigaragaza nk'uwasinze wumvikanisha ko nawe yagize uruhare mu gutuma Aloyzi arekurwa twagiye gufunga zitse kanyanga tugiye itarama hasanze 1,050 turataha kuki mu mazo muzite kwagira ngo usinze ikintu musabye kamanyi ibibazo bya bese kwa bigemo ni muri nzenze iguzi gutuma kugira uze kwishyuza abantu bafunguye ngo ni wabakuye ese aro neshyuje hanyuma umumotari aguhetse kuri moto akuvana he mvana mu kabari nta kabari gahari se amajwi dufite n'amakuru dufite yuko waruje kwishyuza amafaranga nishyuza se nawe nishyushe hari umuntu hari wa yamaye se nageze hano twakira ubutumwa uriya mudamu uhamagara kuri telefone agerageza no kugera mu ngo z'abaturage bamwe na bamwe ababwira yuko ngo hari amafaranga yumvikanye na Aloyzi ko agomba kumuha 50,000 ko yamufungushe yababwiraga karinde wamufungure yavugaga ko ngo DPC ari muramuhe ikigero rwasamirira Aloyzi yabwiye TV na Red One ko yaravuye muri Transit Center agasanganizwa amakuru y'uwatesheje umutwe w'abaturanyi be uvuga ko yagize uruhare mu gutuma yarekurwa buriya rero yarabeshyaga ni igisamba ahubwo nyuma y'amezi arindwi dukurikirana inkuru igatangira gutambuka kuri TV na Red One umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu Ntara y'Amajyepfo arahamya ko Mukundene Claudine wayigaragayemo abaturage bashidikanya ku mazina ye bavuga ko ari Mukundirehe ngo yatawe muri yombi ku mugoroba wa tariki enye Mutarama uyu mwaka wa 2022 twihutiye kubikurikirana haza gufatwa umudamu witwa Mukundene Claudine akaba afungiye kuri police station ya Ruhango mu karere ka Ruhango aho akurikiranyweho icyaha cy'ubwambuzi bushukana n'ububeshyi yiyitirira umurimo agamije kwambura abaturage akoresheje amayeri inzego z'ubutabera ziramukurikirana kubera icyo cyaha yagiye yiyitirira umurimo nyamara abeshya ko arekura abantu nta bushobozi afite kandi n'abo bapolisi avuga ntaho bahuriye nawe ntibanamuzi abatekera umutwe abaturage bababwira ko baramutse batanze amafaranga babafunguriza babo bafunze uretse kuba batuma hari abagira imitekerezo yo gutanga ruswa bishobora no kwangisha abaturage bamwe mu bayobozi bakajya babarebera mu ndorerwamo y'abashakira indonke ku byaha byakozwe n'abaturage igisaba ko barushaho kwimakaza ubufatanye mu kurwanya ubu butekamutwe Daniel Dushimumuremyi TV1 mu karere ka Ruhango.